Mu buzima busanzwe nkunda kwandika indirimbo, ari abantu bamwe na bamwe njya nandikira indirimbo ndetse na filime najyaga nkunda kuzandika ariko ntazikina. Ubu rero nibwo natangiye gukina filime. Ukagira gute mu myambarire yawe? Turi kubona hari ukuntu wateguye, wambaye utari kumureba ku birenge, yambaye inkweto zifunguye, yambaye ikanzu nk'uko mureba, ubwo hejuru ni ikanzu ugera hasi ho gatoya. Iboneka muri Tawa ufitemo izina bakuzi gute? Uzwi muri he zina? Nitwa Leonce Shop. Hello, mwongeye kwirirwa abakunzi ba Karima Films ndetse na Futures Net 7. Nkuko musanzwe mubizi, murabizi neza ko tubazanira ibyamamare ku mande zitandukanye, mu bacuruzi ndetse mu bazi gushaka amafaranga cyane, ndetse mu ba designer, ndetse mu bintu byinshi cyane, abahanzi b'indirimbo, mu filime, mu bintu bitandukanye, ndetse no mu myuga. Ariko umunsi noneho twabazaniye umukobwa mwiza, ndetse namwe muramubona ari kuri screen za Karima cyangwa se Futures Net 7. Namwe murabona ko ibitwenge byamwisha aragiye ati none ndaje mpatwike hashya. Umukobwa mwiriweho? Ngiwe. Witwa? Ingabire Leonce. Witwa Ingabire Leonce. Ubwo ni Leo. Leo, turagusuye iwawe hano, waradutumira avuga ati hari ibintu byinshi nshaka kuganiriza televiziyo yanyu cyangwa se ikinyamakuru cyanyu, ndetse hari cyo Futures Net 7 cyangwa se Karima Films Rwanda. Siko ari watubwiye se ntubizi? Yego. Turi kubibona ko ufite ibitwenge byinshi, ariko nabyo byiza, kuko ntabwo wadutumira n'umuntu utadukunda, kandi ugomba kutwereka ko wishimye. Ngomba kubishimira kuko ninjye nabatumye. Mugomba kutwishimira? None rero ngira ngo ibyo ari byo byose muri iyi minsi twari turimo tureba ku nkuta nkoranyambaga ziri hano hanze cyangwa se za YouTube, twabonye filime uri gukinamo ariko ntitwasobanukirwe iyo filime. Iyo filime imeze gute? Ni filime nshishikariza abantu benshi kuzayireba. Ni filime y'ibintu mfite imbaraga zidasanzwe. Ica kuri Karima TV cyangwa Net 7. Yes. Ikaba ari filimi itangaje cyane. Abakunzi ba Karima cyangwa se abandi bose bakunda filime nyarwanda mbashishikarije kuzayireba, kuko iraryoshye cyane. Iraryoshye. Ayitanga gutwika ukimanukira kabisa cyane. Murabyumva neza, mbese murabibona mu mukobwa mwiza kuri kamera cyangwa se ku screen ya Karima ndetse na Futures Net 7. Aragira ati ni gutwika. Ibindi noneho mukazamureba. Ubwo nuvuga ngo umuntu yagiye ku kinyamakuru yandikaho gute cyangwa kuri YouTube? Yandikaho Karima TV cyangwa se ukandikaho Net 7. Mwabyumvishe kuko aboneka kuri ibyo binyamakuru. None Leo, mu buzima busanzwe se ubundi ukora iki? Mu buzima busanzwe nkunda kwandika indirimbo, ari abantu bamwe na bamwe njya nandikira indirimbo ndetse na filime najyaga nkunda kuzandika ariko ntazikina. Ubu rero nibwo natangiye gukina filime. Wandikaga filime ukandika n'indirimbo ariko ntukine muri filime, none ubu uri kuzandika ukanakina? Harahiye? Yego. Cyane. Harahiye? Harahiye. Ahubwo tuvuge ngo abantu bareba YouTube bagiye kunezererwa, sibyo buriya? Niko bimeze. None wakoraga ibyo ngibyo byo kuvuga ngo wandika amafilime ukandika indirimbo, ariko nyuma y'ibyo ngibyo cyase nyuma y'ako kazi wakoze hari akandi kazi kabi nyuma? Ego, acururiza imyenda y'abagabo, abagore muri Tawa. Acuruza imyenda. Mwumvishe ko ari kwamamaza? Ncuruza imyenda y'abagabo, inkweto, amapantaro, amashati, udutisheti, amakanzu meza y'abadamu, maniyeri, inkweto z'abagore ndende n'ingufiya, n'amashakoshi. Ni karibu muri Tawa. Tawa aramamaje ngo inkweto, ibintu bigendanye n'imyambaro y'ubwoko bwose arabivuze, wayibona kuri iboneka muri Tawa. ufitemo izina bakuzi gute? Uzwi muri he zina? Nitwa Leonce Shop.
mwabyumvishe ni Leo shop, Leonce shop, ushatse wavuga Leo, biterwa nuko wize cyangwa ubyumva, byo nibikoreye sibyo ra none Leo turumva kucuruza ibyo bintu, ariko mu bundi buzima turumva ko uri umuntu ukomeye cyane cyane muri iki gihugu, kurumva ni gukora muri Ranzo, ngira ngo ni nayo nzu ndende muri umujyi wa Kigali cyangwa se mu Rwanda. Riyanzu Stitown, ngira ngo niyo nzu muri uyu mujyi dufite cyangwa mu Rwanda ndende, kuko ifite sanseri enye kandi ngira ngo ngo abaye ebyiri. Nibyo none rero reka twigarukire mu buzima busanzwe bw'inyuma y'akazi cyangwa y'ibyo bintu wanditse. Nk'iyo uri mu rugo uvuga uti umunsi sindi bukore, sindi bujye mu kazi, ukora iki mu rugo? Bimeze bite? Umunsi nakora ni ku cyumweru. Ku cyumweru iyo ndi mu rugo ndabyuka ngafura, ngakoropa, ngakora amasuku, nkangiza nkajya gusenga. Nuko umunsi wanjye upanze ku cyumweru. Umunsi wawe uko upanze ku cyumweru, iyo uri mu rugo cyangwa se nko mu gitondo ubyutse, mbere kugira ngo ibyo byose ubikore, ukora iki? Banza gusenga iyo mbyutse. Sengera muri itorero cyangwa muri edini? Umugatolike. Tubona n'ukuntu witonze, twagize ngo uri umwadeperi. Nabaga kwitonda ni umutima w'umuntu. Kwitona ni umutima w'umuntu, mwabyumvishe ni umutima w'umuntu. Ntabwo ari idini ryitonda umuntu. Leonce, Leonce, wajya wambwiye kuri ndi? Ingabire Leonce. Ariko ngira n'indi zina ritaba ku ndangamuntu. Nitwa Bizimungu Ingabire Leonce. Bizimungu Ingabire Leonce. Ugiye kudufasha tukubazeho gatoya kuri ayo mazina. Ni nabyiza ko twumvishe ko witwa izina ry'abagabo kandi uri umukobwa cyangwa se uri igitsina gore. Ni ukubera iki witwa Bizimungu? Bizimungu ni izina nkunda cyane, ni irya papa wanjye. Iwacu turi umuryango w'abana 10, twese twitwa ba Bizimungu. Bizimungu ni izina ry'umuryango wacu. Ni ukuvuga ngo Bizimungu ni family. Ni family. Bizimungu ni family. Ni ukuvuga ngo ni umubyeyi wanyu. Buri wese agomba gufata akantu. Buri mwana wese afite iryo zina rya Bizimungu. Uruvuga ngo tutarenza aho ngaho, tubwire nka musaza wawe yitwa gute? Yitwa Uwambere. Iwacu turaba vuga musaza wawe umwe gusa, izina rye. Bizimungu Charbel na Bizimungu Mike. Birumvikana neza, ngira ngo murumva ko none ibitwenge gusa abakunzi ba Kanima ndetse na Futures Net 7 mukurikirane uyu mukobwa turebe ese ibintu atubikiye, atubwiye ngo mwe mutuze nze mbahereze ku muzigo cyangwa se ku bwenge nari mfite. None Leonce, twumvishe ko ukorera mu mujyi ariko nko gucuruza, ukijya gucuruza ikintu cyangwa se umaze imyaka ingahe? Ntabwo maze igihe kirekire. Umaze imyaka ingahe? Mazemo imyaka 3. Imyaka 3? Ntabwo ari myinshi kandi. Imyaka 3 ni myinshi ucuruza we, ni myinshi. Rero ukijya gucuruza cyangwa se ukijya mu kugira ngo ukikureba ko n'ubucuruzi ko n'ubishe ufite impano nyinshi, ufite impano zo kwandika, ufite impano zo kuririmba. Burane no kuririmba ushobora ko bya namuntu uzi kwandika indirimbo atazi kuririmba, so uzi no kwandika izo filime. Ni nabyiza ko uri kuzikina. Buriya Karima ashobora kuba yumutse cyangwa se ibinyamakuru byiwe bya Futures Net 7. None nka nyuma yo kugira ngo ujye gucuruza, warabyutse wumva biraje ugomba gucuruza cyangwa wabyihizemo? Ntabwo nabyutse ngo numve ngo biraje. Numvaga tara yanjye nzaba umucuruzi ukomeye wambukiranya ibihugu. Nubwo wenda ntarabigeraho, ariko mba numva nzabigeraho, nkaba umucuruzi wo ku rwego rwo hejuru, umushoramari. Yego. None se rero nta bindi bintu wigeze ukora ku buryo bishobora kuba byarahombye ukavuga uti ahantu ntabwo ari sawa kandi ari gucuruza? Ntabwo byabura, ndabifite. Nigeze ncuruzaho ibintu mu Gakinjiro, intebe, ibitanda, amagarderobe, ibintu by'ububaji. Ibintu by'imbaho. Ubona birahombye tu? Hajemo n'inkongi y'umuriro, ntabwo byahombye gutyo gusa ku moteri.
ariko urumva gusa ntibyakugoye n'igihe agakinjo kigeze kumva ngo agakinjo karahiye ka Gisozi. Wakoreraga muri Gisozi? Wakoraga muri Gisozi? Yego nakoreraga muri Gisozi. Tuboneyeho no kwihanganisha abantu bose bagira ibibazo mu gakinjiro ka Gisozi. Turabihanganishije cyane nk'ikinyamakuru cyangwa se n'ukuri gusa, ariko turanabashishikariza gushyira ibintu byanyu mu bwishingizi mbisubiremo. Rero bihangane kuko ndabona ni byiza ko intimba wayishize mu gakinjiro muri wo watsi iminsi 5 ibintu bishya byanyu siko byameze ko byari bimeze. Hari ngo n'abahiriye bahishirizemo ibintu bari bavuye kurangura bapakura nk'imodoka amafuso n'amafuso cyane rwose. Mukomeze kwihangana. Yego. Ariko tubashishikariza gukoresha iki? Bwishingizi. Bagashinganisha iki? Ibicuruzwa byabo. Ibintu byabo. Yego. Ibikoresho ndetse hari n'ubwishingizi bwo gushinganisha umwana cyangwa wowe ubwawe. Suzwe bari? Ubwishingizi ubwo aribwo bwose burahari, bw'imodoka, bw'amazu, bw'amabotike, ubw'umuntu ku giti cye, ubw'umwana bwose burahari, ubw'ibishyimbo bihinze mu isambu, yego, ubw'inka. Ibyo byose birahari. Dukomeze gushimira n'umukuru nyakubahwa ndetse umubyeyi wacu nyakubahwa perezida w'igihugu cy'u Rwanda n'umubyeyi yatuzaniye ibintu byiza cyane. Ni byiza. Dukomeje kumushimira cyane n'umubyeyi wacu. None rero tugaruka inyuma, twabonye ko wagiye gucuruza ushaka kuzambukiranya n'imipaka no hirya n'iki. None inkweto ucuruza ni made in Rwanda cyangwa ibintu ucuruza ni made in Rwanda cyane made in yindi? Urumva harimo made in China, hari made in Rwanda, biravangavanze. Kubitubangura ufata kujya no hakora. Yego. Ntacyo bitwaye ariko ni bishyashya nabwo yende cyo muri cago. Ni bishyashya. Ubwo ni imishyashya. Mangazi. Mangazi nziza wayibona kwa leo, ipantaro nziza zazindi bitangwa amadeshire ila deshiye n'amakanzu, ari amakanzu meza deshiye y'abakobwa. Yesu yagira? Yego byose birahari. Turaza kubaha nimero. Yego. Leo shop. Karame. Leo tubonye ko mu rugo ushobora kuba ubyuka ugasenga ugafura ukagira gute. None rero uba wenyine? Yego. Ariko gira umukozi. Yego ndamufite. Rero kugira inshuti. Ngo ndi single no search. Nago mbizi wowe uratubwira ati tuzakubashije. Single no searching ariko igihe nikigera nzakora searching. No searching. Uracyari muto. Yego ndi single no searching ariko uko imyaka igenda yicuma nzashyiraho searching. Uzashyiraho searching. Mwabyumvishe abasore bashaka gushyira amago ariko ngo ni igihe kizagera ntabwo ngo babivuze none asubu nk'ubonye inshuti. Uriye Imana n'igena byose. Kandi nshobora kuba niteganyiriza mu myaka iri imbere ugasanga Imana mpangiye iki gihe. Rero ni umugambi w'Imana. Ni umugambi w'Imana. Rero uvuka i Kigali? Oya. Uvuka? Mu Mutara. Rero ni umunyamutara. Yego. Mu Mutara. Ugera kuri bodas? Oya, garukira Rwagitima. Rwagitima. Kwa mugabo muri imisi uri kuco bigacika. Kagisukusu. Ngo hari umugabo afite restaurant ngo na Mwambiri niwe mwita Mwambiri. Nawe Mwambiri wamuzi. None birumvikana ko uri umwana wo mu Mutara, iyo uri mu rugo wavutuge kusenga ugakora isuku ukagira gute mu myambarire yawe. Turi ko nta rukuntu wateguye, wambaye utari kumureba ku birenge, yambaye inkweto zifunguye, yambaye ikanzu nkuko mureba ubwo hejuru ni ikanzu ugera hasi ho gatoya igera munsi y'amavi, akaba yambaye n'ibindi bintu mu gatuza cyangwa se mu ijosi ry'abakobwa arasinze ukuntu bahita. Afite ibitesi byiza nyine by'umukobwa warezwe wanyweye amata. Ibindi byo muri kubona bitendera kuntuza ni imirimbo y'abakobwa. None ko tubona wambaye ikanzu isa gutya iri barane urarikunda? Yego nkunda ubururu cyane. Ukunda ubururu? Cyane. Nuvuga ngo mu myambaro ugira?
higanjemo ubururu bwinshi. Ariko bya byose nta muntu ukunda ibara rimwe simbizi gusa ntabwo ukunda rimwe byonyine. oya ntabwo nkunda ibara rimwe ariko ubururu buba bwinshi kurusha iyindi myenda. Ubururu mabara ayandi amabara ibara ryinshi cyane ni ubururu. ariko ufite indi myenda yindi. mfite indi myenda atari ubururu ariko nkunda mbega kugira ngo mbone umwenda mbone ndawukunze mu jisho nuko ufite akantu ke ubururu. Mwabyumvishe none turabona ko ukunda ubururu ariko turabona n'ibindi bintu wambaye byiza agashanete derena kandi turabona bisa ibyo bintu bimeze gute ko tubona n'amahene nawe nyine abantu bazabasha kugera muri sitata bazaduhamagare iyo tukwambitse tugashyiriraho byose amaherena twakwambika amashanete twakwambika tukakwambika mbega ku buryo ugenda bakubaza wambariye hehe. ni ukuvuga ngo umuntu ashobora kuza akagura ikanzu mukamwongeza se amaherena n'amashanete? ubigura ku ruhande kuko hari abatabikunda ariko ubikunda nabyo turamwereka akihitiramo ibimunyuze. turabona wambaye n'isaha isa n'amaherena yawe. yego nawe iragendana? oya wayigura ku ruhande uramutse uyikunda. ko tubona uri umukobwa watubwiye ngo uracyari no searching none singo no searching ibyo nabizi nabyumvaga neza ariko mu by'ukuri nk'umukobwa tubona ucuruza hariya cyangwa nawe uteze kuzagura umugabo nk'uko twumva ngo hari ababagura nawe ariko bizagenda kugura umugabo si ubwo bibaho cyangwa ni uguharabika ntabwo tugenza ariko tujya tubyumva sibe n'abana bivuga njyewe uko mbyumva ntabwo numva ko umuntu yagura umugabo kuko uwo mugabo ntabwo mwazubakana kandi wamuguze ubwo yaba ari nk'igicuruzwa ufite mu rugo nk'uko nshobora kubona radiyo yashaje nkayigurisha nkagura inshyashya. ubwo hari igihe cyazagera ukabona umugabo mutakiberanye ukamubwira akaba agiye ugashaka undi ukagura undi. ubu ntabwo ari umuco nyarwanda. none nk'umukobwa w'umwari wo mu Rwanda cyangwa se mu Mutara umwarikazi ndetse umwari wo mu Rwanda iyo ukoresha amavuta wisiga yahe tubona ufite inzobe y'umwimerere wisiga yayandi bavuga cyangwa wisiga Made in Rwanda? nisiga amavuta yitwa Lincho. Lincho arayamamaje muramwumvishe ko yavuze namwe niba mushaka gucya mwisiga ayo ngayo. Umusatsi twakomeje kureba tubona ufite umusatsi mwinshi kuramo turebe kandi ufite umusatsi mwinshi umeze neza cyane. Umusatsi ni wawe cyane kwa kundi babikora kwa kundi muri saro? Umusatsi ni uwanjye. Ni wawe? Yego. ufite umusatsi mwiza. Urakoze. Ndabizi neza ko abagabo benshi cyangwa igitsina gabo gikunda abagore bafite imisatsi myinshi kandi myiza yabo. None twamaze kubona ko amaherena n'umuhondo, none kunda ubururu, kunda umukara, kunda n'umuhondo. Nibyo? Yego nibyo. Kuko muro wabona wambaye amaherena y'umuhondo jote. Yego. Inzara zo ndaje nazo tuzimurike twikane ko wabigendeje. Inzara nazo murazibona uko zimeze. Umukobwa wacu mubona ko afite inzara nziza zo mwimere apana bino ni wane. Umukobwa wacu ati ndaje mbategurire, muraje mumbone kuri Karima, muraje mumbone kuri Future Net 7. None rero Karame, iyo ugiye kurya urya iki? Ibintu ukunda mu kurya? Ibintu nkunda mu kurya, nkunda umuntu untekera agatoki koroshye, kaba karimo inyama niyo kaba katarimo inyama ariko koroshye. Agatoki? Nibyo biryo nkunda cyane. Mwabyumvise ko akunda ngo igitoki, ni umwana wo mu Mutara koko. Impamvu akunda agatoki ni yihe? Hari undi mutipe tuziranye nkanje w'umunyamakuru wa Karima Films Rwanda cyangwa se Future Net 7. Hari undi mutipe tuziranye nawe uturuka epfiyo akunda igitoki, yitwa Kadagisi. Uwo muntu nawe akunda agatoki. Sha tuba tugushuje. Wamwumvishe umuntu uzamugire mugenzi wakunda igitoki nawe? Ariko abantu baturuka muri biriya bice bakunda igitoki. Akosubice mu gikondo. Ibyo bihera rega. So twumvishe ko ukunda ayo mabara y'ubururu ndetse n'andi makeya cyangwa abiri cyangwa rimwe, ariko iyo ugiye nko kuryama cyangwa se mu biryamirwa nabyo nayo mabara bamo? Oya.
nkunda ibara ry'umweru. Ukunda ibara ry'umweru mu kuryama? Yego. Siko nyinshi cyane. ubwo ngubwo umugabo naza aseka kazataha inkoreye n'agacupa niyoge uzabyenza utemwa ko imyirama wayita bari daje. Yakunywa agacupa ariko ntabwo bisobanuye ko utoze. Ushobora kuba wakanyweye ariko wanoze. So birumvikana ntabwo mvuze ngo kunywa icupa bivuga kutoga, ahubwo mvuze ko ushobora gutaha wahimbutse. Numva ushobora gutaha wahimbutse ntugire mbese nyine ugahita ugira. None rero dusa naho turi kugana ku musozo w'ikiganiro twari dufitanye hano iwawe, kandi butatuzagaruka tubwire n'inyungu z'ibyo wagezeho muri izo filime zawe urimo ukora. Ariko tutarenga dusa naho dusubira inyuma, dutera intambwe dusubira inyuma, gusa nubwo gusubira inyuma ari ikosa. Ubundi mu buzima busanzwe rusanzwe nubwo wandika izo filime ndetse n'indirimbo usanzwe ubikunda kuba wabikina cyangwa waririmba? Bijya kuza natangiye nkunda kureba filime. Nkareba filimi uko ngenda nzikunda cyane, nkajya mbona utuntu tw'udukosa, wenda nareba nka filime nkabonamo agakosa nkavuga ati yaba ari njyewe mba narakinnye gutya. Ku ndirimbo ho nakumva nyine nk'umuhanzi aririmba nkavuga ati aha niyo ashyiramo aka kantu byari kuba ari sawa. Nuko natangiye ngenda nkajya mbyandikira mu rugo, ariko biza kurangira Karima TV ibimfashijemo kubishyira ahagaragara. Mwabyumvishe neza ko umukobwa nubwo akina yagiye gukina filime cyangwa se azikina ari mu kazi, arimo arakora ibintu bimeze neza. Urumva ko afite amafilime mu mutwe wiwe, n'abakeneye kuba bagura filime barebe nimero hasi haragera kugira ngo karakazogera filime twaporodinze cyangwa se umuntu w'icyamamare muri uru Rwanda cyangwa ku isi nawe uhita umubona. Amakuru mashya uyabone kuri Karima, amakuru mashya uyabone kuri Futures Net 7. Ariko washyizeho iki akazogera, dukeneye n'iki? Commentaire zanyu mukore like cyane tubabone, mutubwe muti muhindure mibi mwongere mibi tubibakosorere. None rero iyi televiziyo yacu tuba tugira ibibazo bimwe na bimwe tubaza umuntu wicaye imbere ya kamera za Net 7 cyangwa se Karima Films. Ujya wumva amakuru? Ndanyumva ariko ntago ari cyane. Ukunda indirimbo? Yego. Ukunda na filime kuko uzandika? Yego. Zireba kuri YouTube? Rimwe na rimwe ndi mu kazi. Inkuru iri kubica bigacika muri iki cyumweru iri gucicikana kuri YouTube ndetse no kuri Instagram no kuri WhatsApp, nimeze ite? Uratubwira niba ntazi cyangwa uyizi? Ya Safari. Uratubwira niba cyangwa utayizi? Inkuru iri kubica bigacika muri iyi minsi ni Safari ndi kubona. Safari? Safari nyuma. None se nawe iyo mipira icuruza? Ko twabonye imipira ari? Oya, iriya mipira wagenda bakabyandikaho ku bantu bajya babyandika Safari nyubaha. Iriya nkuru yagukoze ku mutima. Oya, ariko n'ubundi nanjye yankozeho Safari nyubaha. Kugeza n'isaha nafunguye ikindi kinyamakuru ku ruhande, boss atazi wo muri Karima ndetse na Futures Net 7 bita nandikaho ngo mpera ku izina ryanjye mpita nshyiraho ngo nyubaha. Nyubaha. Ubwo n'uvuga ngo n'abazajya bakoraho, ariko ntabwo ndi kwamamaza gusa atabyumva nabi. None uvuze ko indirimbo zikunda, indirimbo iri kuca gacika muri iyi minsi yandi mu minsi 3? Mu minsi 3 muri iyi minsi cyane ndahuze, maze iminsi ndi gushaka imari, ntabwo ndi kureba cyane, ntabwo namenya ngo iri kubica bigacika niyi. Mu gihe cy'ukwezi indirimbo iri kubica bigacika niyi ikiri ku mwanya wa mbere mu kwezi kose. Hari ikindi kibazo tubaza ngo kukunda filime ukaba uzi no kuzandika, niyo filime ica kuri televiziyo y'igihugu? Niyo filime ica kuri televiziyo y'igihugu, filime nyarwanda? Stimedi. Niyo ukunda kureba? Kandi ntureba televiziyo? Oya, Stimedi hari ukuntu njya mbona agapublicité yuko bari buyicisheho rimwe na rimwe ndi gutaha, ariko ntabwo njya mbikurikirana cyane. Ntabwo ukurikirana cyane?
none perezida w'isoko ryanyu hariya ukorera muri restaurant muri irasa ariko akunda genda bakatiramo dupande uwasimbuwe yitwa nde? ubu uriho uramuzi ndashaka wasimbuwe muri ntago muzi ntago ukurikirana ibya komite y'isoko ukoreramo. Aha none iyo turabaza ngo ubu uminisitiri w'intebe ibibazo banze kusubiza ngira ngo bya byose murabona Leo aragira ati ibintu byose ndabizi ariko harimo n'ibyo mba ntahaye umwanya ngo nkurikirane. None Leo ufite inshuti se wenda z'urungano n'iki? Ego ngo abasuhuza izo nshuti zawe. inshuti yanjye makara imba ku mutima ya buri munsi cyane. Twamukashima Françoise musuhuza nyine ukumbaza amahino tukabimwereka kuri pe kabisa hari hose abone ko ngize gutya ndamwemera cyane. Undi yitwa Naomi. Naomi ndamukunda ariko mfite n'umushuti ukomeye cyane tubana mu gipangu yitwa Badia aranderanje mageze ngasanga atarataha ndababara mba numva nakagombye gutaha yatashye. None se nta mubyeyi ugira? Ababyeyi ndabafite basuzana umuntu wanjye ndamusuje twamakaribero bw'ijya ndabizi mu nginyansi papa wanjye ndamushuje cyane. Nakagahungu gatoya avuga Imana ishami blessing kare tanga akara ko mumara kare nako ndabizi nta muntu wundi ubura umuhungu wasohoye ntago wamubura ariko sibone twakoze ikindi kibazo kimwe bakihore ukazakimbaza ubutaha oya wumva zakibaza ubutaha ndumva wazakimbaza ubutaha. So yari akagaruka yari Karima Films Rwanda ndetse ne Futures Net 7 ibyo ni binyamakuru ushaka amakuru mashyashya niho yakura. Ubwo turimo turavuga ngo ciao nakagaruka kuri uyu mukobwa wacu. Zamura ikiganza usezere ku bantu bawe. Tabasezeye nawe ubutaha.